Ubusanzwe umugenzi ntabwo aba afite amafaranga kuri wallet ye, ni umumotari umuhereza amafaranga. Iyo system niyo twita gutoping. Iyi ni telefone y'umumotari, iyi ni telefone y'umugenzi. Noneho kugira ngo bakore gutopinga, umumotari araza agakora hano ku tudomo dutatu, kuri utu turongo dutatu, maze akinjira muri wallet, agakora kuri wallet. N'umukiriya nawe niko abigenza, araza agakora kuri utu turongo dutatu, agakora kuri wallet ye, nawe igafunguka. Noneho iyo zimaze gufunguka, umumotari araza agakora kuri top up customer, akahakora. Noneho n'umugenzi nawe agakora kuri top up wallet from driver. Noneho telefone y'umumotari ihita kamera yaka, agashyira hejuru ya telefone y'umukiriya, igasikana kari akantu k'umukara, iriya kode. Noneho agahita abona izina rye. Uyu mugenzi yitwa Sadiki, batse ugiye kumuha amafaranga 500 niyo ugiye kumutopingira. Iyo ukoze kuri top up aya mafaranga, telefone yakubaza iti nibyo ushaka kuyamuhereza? Iyo ukoze kuri yes ahita agenda, wakora kuri no ntagende. Ni ukuvuga ngo ubuhagaritse nyine iyo operasiyo. Ni ukuvuga ngo rero na wa mugenzi nawe ahita asanga ya mafaranga ageze kuri wallet ye. Murakoze gukurikirana iyi video, twizere ko izabafasha kumenya byinshi byerekeranye na Safe Moto.